Ikibazo cyanjye bambwira yuko kizakemurwa na Perezida ngo ariwe nzajya njya kureba aho iyo mbaregeye byose bambwira ko Perezida ari buzabikemura. Wavuye Nyamagabe gihe ki? Navuye ejo saa 12 n'igice. Waraye he? Naraye hano amagazini naho naraye. Hano hasi? Hano hasi niho naraye. Ni Mukamana Tamari uturutse mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Musange ukomeje gutabaza nyuma y'aho amafaranga y'ingoboka yagombaga guhabwa n'ubuyobozi yaje kuribwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa mu murenge wa Musange nk'uko asobanura uko byagenze kugiraga amafaranga ashobore kuba yaribwa. Ikibazo mfite ni inkunga y'ingoboka nahawe muri gahunda ya VUP nkajya nsinya abo muri sako bakambwira ngo barajya kuyagura ibiryo by'ingurube ngo badushingiye koperative. Koperative birangira baterekanamo izina ryanjye. Barega mbabwira yuko bagomba kunsubiriza amafaranga kuri konti yanjye kuko bahakanye ko nta zina ryanjye ririmo kuko nasinyaga bakayakuraho bakambeshya gutyo ko bagiye kurigura ibyo biryo by'ingurube. Kuri ubwo buryo umurongo byahawe nagiye muri Perezidanse bababwira yuko bagomba kunsubiriza amafaranga kuri konti. Bababwira inshuro zaba eshatu ariko ntibayahashubije ahubwo iyo bagiyeyo nka Gitifu Murenge aragenda akababwira ngo dore nabaye umusenyateri wa koperative. Kuri ubu ngubu nari nagarutse kureba Perezida noneho kubera ko nzi ko iyo mpageze bambwira ngo ninitahire ndavuga ntihave njye kureba umunyamakuru noneho banangira amakuru. Akomeza asobanura iby'iki kibazo cye ndetse agasaba ko akagombye kubagira igikorwa kugiraga n'ubuzima bubi arimo kuri ubu ngubu ashobore kuba yabukurwamo. Kuri ubu ndasaba ubuvugizi yuko baza nabo bakirebera bakareba uko abaturage twakandamijwe bakarengane ndi gukorerwa gashingiye yuko ndega abayobozi bo batanyemurira ikibazo. Ni mu gihe kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twese tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musange maze adutangariza ko ibiri kuvugwa na Tamari atari ko bimeze ndetse n'aya mafaranga yayahawe. Kumufasha ni ukureba ko ibyo avuga ari ukuri kandi twarabikurikiranye ko dusanga iyo nkunga yarayihawe yaciye kuri konti. Yaciye kuri konti nta bindi nkunga bavuga byinshi kuko indi yaciye kuri konti yagiye muri banki yarimukirana itariki ya konti ye nsanga amafaranga yagendaga anyuraho abikura. Nibwo twahise tuvugana n'umuvunyi mukuru kuri iki kibazo Honorable Nirere Mandarine maze agaragaza yuko iki kibazo cya Tamari kigiye kuba cyakurikiranwa kugira ngo ashobore kuba yarenganurwa. Umuyobozi buriye by'umuturage arakurikiranwa iba ari icyaha gihanwa n'amategeko. Icya mbere ni uko umuturage aba agomba gusubizwa ibyo yagomba guhabwa. Ikindi cya kabiri ni uko umuyobozi wakoze ibyaha agomba kubikurikiranwaho. Niba nko kuri icyo kibazo urugaragaro cya VUP ya Nyamagabe nimba uko amafaranga yarasohotse umuturage agomba kuyahabwa. Nimba ari amafaranga agomba guhabwa niba ari iki gihe umuturage agomba kuyahabwa ubwo umuntu rwabikurikirana twabikurikirana tukabaza kuko ni amafaranga yarasohotse umuturage yari ku rutonde akaba amafaranga yarasohotse yagombye kuyasubizwa ariko n'umuntu wayanyereje nimba yari kugenza agakurikiranwa agahanwa. Kugeza ubwo twatunganyaga inkuru niko umuvunyi mukuru yari amaze kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Nyamagabe maze umuyobozi w'aka karere ka Nyamagabe amwemerera yuko kuko Tamari atigeze afata aya mafaranga ngo ahubwo amafaranga yasohotse maze akaza kwishyurirwa ubwisungane mu kwivuza bwa bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge wa Musange. Ukaba wakibaza icyatumaga uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musange abeshya itangazamakuru ko Tamari yafashe aya mafaranga kandi atarigeze ayafata bikakuyobera. Yakiriye ko ngenda nkategereza umuvunyi akazaza akayamesha akazaza akareba ko naba narayashyikiriye koko. Ufite icyizere uyu none ugize icyizere? Ngize icyizere. Ubundi ni iki cyatumaga wirengagizwa nkana ubwirwa ko wayahawe kandi utarayahawe? Impamvu byatumaga banyirengagiza ni uko ari ubuyobozi buyafite n'ubundi ubuyobozi bwa Musange nibwo bwadushingiye koperative. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Nyamagabe mu majyepfo y'u Rwanda. Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Ruhango. Bamwe mu baturage batuye muri uyu murenge bayuko ngo banenga cyane kuba barahawe poste de sante mu tugari dutandukanye ariko ngo izi poste de sante usanga imikorere yazo ari baringa. Abaturage batuye muri uyu murenge wa Ruhango bavuga ko ngo bikomeje kubangamira cyane bagikomeje gukora ingendo ndende bagana ibigo nderabuzima bajya kwivuza kandi barahawe poste de sante bakibaza impamvu leta ishora amafaranga mu bikorwa nk'ibi ariko ugasanga inzego
z'ibanze nizihaye agaciro ikorwa nk'ibi leta bayashyemo amafaranga menshi ndetse ikegereza n'abaturage amavuri hafi yabo ari kugasanga izi poste de santé bahawe zitari gukora wende mikorere itari myiza yabahakoreshaga soko yari yarabuze abarwayi abarwayi barazaga ariko ikibazo cyari gihari ngo nuko abenshi batakorerwaga kuri mitweri bakashuro nyinshi bakakira abantu bazanye amafaranga yabo kibazo mu kagari ka Nyamagabe yego bubatse poste de santé barayitwereka tangira no kuyivurizaho nange ndimo bamporye umwana ariko dufite ikibazo cy'uko yafunzwe mu buryo tutazi turagira ngo mutubarize ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango icyabuze kugira ngo poste de santé yacu yongere ikore ifasha abaturage kwebwe wajya ku kigo nderabuzima ugafata umurongo ariko ujya kuri poste de santé ugasanga n'abantu bari bakagufa Imwe mu maposte de santé yakunze kuvugwaho muri uyu murenge wa Ruhango yerereye mu kagari ka Rwoga abaturage bavuga ko ngo kuva bayihabwa yakoze nk'amezi atatu ubundi nyuma ngeza gufunga umunyamakuru BTN TV yahageraga mu by'ukuri yasanze poste de santé iriho ingufuri yewe yaratonzeho n'ibigunda kubera kutitabwaho noneho akoreragamo byaje guhagarara ahagaze asubira i Kigali ubwo dutegereza ko hari abandi bazaza ariko akarere kari kaje kuza kureba kugira ngo na Kigoma kugira ngo bongere bagire bate bari icyo bakoreramo kugira ngo abandi baganga bongere bagaruke nta kintu imaze aho turashaka kugira ngo ryongere rikore nk'uko ryakoraga umubyeyi Kagame atagize yego ntako nashangire rwose kurajeye na bagafata umuntu cyagiye umuntu yarenge nese ko nta modoka tugira bwe hano hafi nayo dufite iyi hari n'inyamagana kandi ko twageze wajyaga kuri poste de santé ukagenda ugasanga muganga aricaye akagusuzuma akaguha imiti ugahita utaha ariko iyo bigiye ku kigo nderabuzima bisaba gutegereza ntabwo tuyize tuzi ikigo nderabuzima Kigoma hiba hehe kuhaba ikigo nderabuzima bakabeshya abaturage poste de santé hari niyo ku kagari ka Nyamagana hari ku mashuri abaturage bifuza ko ngo iki kibazo cyabonerwa umuti izi poste de santé zikongera zigakora nk'uko izo mutundi turere zisanzwe zikora neza dore ko ngo ari ibikorwa babifitiye abaturage akamaro ubuyobozi bw'akarere turashaka kugira ngo bazaze nk'uko na mbere bari baje noneho baze bagire gute batuzanire izi santé idukorere nk'uko na mbere badukoreraga igikinazi tukajya ikigoma kandi ivuriro ritwegereye ugomba gutega moto ntango ntikiriho gutura muheka ariko santé poste de santé iri hafi aha wanamusindagiza ukahamugeza hakabayemo ingufu z'ubuyobozi bagatekereza abaturage nk'uko basanzwe babatekereza nabo bakibuka ubumba kuko nta n'igikorwa remezo gihari bakareba ko iyo poste de santé ikeneye kandi abaturage abenshi babona ko baremba bakarengaho gutega moto abayobozi bakabishyiramo ingufu natwe abaturage natwe tugashyiraho k'abaturage umuyobozi w'akarere ka Ruhango ungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri aka karere Mukangenzi Alfonsina yagarutse ku kibazo cy'izi poste de santé zidakora neza ariko avuga ko ngo iki kibazo kigiye kubonerwa umuti ndetse ariko yanagarutse ku kibazo cy'abaganga bake bakunze kugaragara mu bigo nderabuzima akavuga ko ngo nk'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bagiye gusaba Minisiteri y'ubuzima abandi baganga bakiyongera mu bigo nderabuzima kugira ngo abarwayi baje kwa muganga bashe guhabwa serivisi inoze neza ibyo ntabwo turagera ku kigero cy'abaganga bahagije ari mu bitaro byacu ndetse n'ibigo nderabuzima ariko igihari ni uko dukomeje kuvugana na Minisiteri y'Ubuzima turakorana cyane aho umuganga akaba yahajya kugira ngo uko cya cyubu kitabaho ku bakozi icyo navuga ni uko iyi saha umuganga ashobora kuba ari muri serivisi akaba yabona akazi ahandi akaba yajya muri ako kazi ntawumutangira mu gihe kuko yujuje ibisabwa byo kugenda icyo turwana nacyo ni ukugira ngo tugire cya cyubu wa muntu kuko abashe gusimbura kugeza kuri ubu poste de santé zibarizwa mu karere ka Ruhango zigera kuri 34 ariko hafi ya zose imitangire ya serivisi ntago imeze neza abaturage bakifuza yuko ngo ibi byahinduka maze bakahabwa serivisi begerejwe nk'abaturage iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu karere ka Ruhango mu kagari ka Rwoga ndi mu ntara y'Amajyepfo
Iyo ugeze ku bwiherero rusange bwagenewe abakorera ndetse n'abagenda muri santere ya Kadahenda yo mu murenge wa Karago wa karere ka Nyabihu, usanga icyobo cyo kuri ubu bwiherero kidatwikiriye hatambitse himbaho ku buryo umuntu ashobora kukigwamo ndetse bikaba byakurura n'umwanda. Iyo uganiriye n'abaturage bavuga ko iki cyobo cy'ubwiherero kidatwikiriye cyabateje impungenge, kuko ngo isaha n'isaha hashobora kugwamo umuntu, ubundi ko kikaba giteza umwanda kubera ko kidatwikiriye ku buryo ng'amasaza ahora atumuka bikaba byateza uburwayi. Ubujyo bigoye hano amasazi avamo kubera hadafundikiye ushobora kubugira urukugi kigori ukiguze uwenda ubice hano ukijya isazi gaturuka hano ikaza ikagikoraho kandi ibivuye muri wese mu musarane ubujyo bitubangamiye kubera hadafundikiye hari n'umuntu waje ari kwirukanka wenda ahuye n'ikibazo wenda ari nk'umuntu mwakuye akaba yahanyura atahazi akabaguyemo kubera ko hadafundikiye bura bwiherero rero ikintu byaguteza ushobora ngo kuba wasinze utazi yurukuje bari ngo kukwirukaho ukaba wiroshe njewe ikintu nabonye ushobora kuba urukwirira nk'umukati hano ku muhanda wigendera ukabona isazi ubwo nimwe yaturutse iguye ku kantu rukuje uyu musarandi gose uteye impunge nange ndi kubona hari ibisazi biri gutuma namwe mu rukubireye ariko urukubona ko hari ingaruka y'umwanda watera korera noneho hano urukubona hari amaresitora bari kurya amasazi ari gutuma ibigage hariya bari gucuruza aya masazi yose aragenda agira ate aje kugwa kwa biranga ibyo bari kurya usange korera iravutse hano kandi ivutswe n'inyungaruka y'ikicubu kiri aha kidapfutse kirimo umwanda namwe muri kubibona cyobo kirarangaye amasazi gaba gari gutuma nkatwe dukunda no gufurira amapfa akatuzanira ibiryo ubwo urabona tudafite kibazo nimba tujya ibiryo amasazi gavuye ino gakiroha mu biryo nta kibazo dufite. Icyifuzo cy'aba baturage barasaba ko iki cyobo cy'ubwiherero rusange bwo muri gisantire cyatwikirwa kugira ngo kireke gukomeza guteza umwanda ndetse n'impungenge abaturage bahorana ko gishobora kuzagwamo abantu zibe zagabanyuka. Njewe ikintu nabasaba nuko nk'isoko rya Kadahenda ryareba ubwiryo ryabigenza rikahapfundikira neza rikagira ubwiherero buzima ku buryo nta kanuko n'uhagaze hano nawe urikumva ko hari agahumuro kabi namwe muri kubyumva uretse ko mwihanganye kuhahagarara ndabizi isuku turayigira ariko aha hantu bazahakore byaba byiza. Ikintu nakwifuza ni uko bahapfuka bakahashyira imbaho bagashyiraho n'ibisinde niko byagenda neza ahubwo mwadukorera ubuvugizi kw'ibintu bigaragara n'abayobozi nabo mukababwira bakagerageza kugira ngo bapfuke aho hantu nifuza ko mwababwira ko iyo wese baye muracaha bakayifunga bakayicukurira hanze. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karago gasirikare Albert yavuze ko iki kibazo agiye kugikurikirana kugira ngo icyo cyobo cy'ubwiherero kibe cyatwikirwa. Buriya bwiherero bariya bacuruzi ba hariya muri ya santre n'ubundi nibo babukoze kubera ko abajyamo ari abakiriya babo icyo twakora ni ukongera guhita tubabwira bagahita babikora. Kubaza mpita nanjye nitasikinga mbaze numva ariko bimeze bihita tugikemura. Kubera uburyo muri gisantire ya Kadahenda yo mu murenge wa Karago wa karere ka Nyabihu hakunze kuba hari abana benshi, ababyeyi bafite abana nabo baravuga ko bahura bahangayitse ko abana babo bashobora kugwa muri icyo cyobo cy'ubwiherero mu gihe cyaba kidatwikiriwe vuba kandi mu buryo burambye. Dufite abana bacu si ubwo baguye kandi kiriya cyobo kigeze kure ni cyake. Gaston Nirembere, BTN TV.